Katauti ejo twaririra mwe twari ku myitozo guhera saa 9 aho dukorera hari ya kuri score mu nzove akora imyitozo neza akora n'abakinnyi ubusanzwe yajyaga anabahinga exercice agahagarara hanze ariko ejo baranakoranye bakinnye ibintu bimeze nka deka imwe byo gufata abakinnyi 11 ikipe A ikipe B noneho wakina muri ikipe B bigaragara ko barimo bategura iyi match twagomba gukina na police arakina iminota yose arayirangiza ndetse na za exercice za sprint na ma zabdomino bakora nyuma y'imyitozo zose yarazikoze kandi abikora neza nyuma yaho turataha oya nyuma gato mbere uko tunataha ubwo nyuma yuko imyitozo irangira twafashe nk'iminota 10 tuganira gyewe nawe na Rumami hari ibindi twaganiraga ari kubona ko nta kibazo afite hanyuma turataha umuntu wese ajya muri gahunda ze ubwo ahagana mu masaha 4 ubwo nkurikije amakuru namenye y'umusore witwa Sure babana nibwo ngo yatangiye kumva bara mu gatuza noneho bamuzana ya Fanta fantasy turongoranywa hashize umwanya aza kuyiruka aza gukomeza rero kumera nabi akomeje kumera nabi uwo musore Sure agerageza telefone yanjye banza gusa n'imunanira kuko hari mu masaha 6 z'ijoro ariko nyuma yaho aza kumufatisha turaganira ambwira uko ameze ndambwira nti noneho imodoka yanjye ntabwo ifite ikibazo niwe ufite imodoka nti nyaruka umfate araza aramfata turazamukana tugeze kwa Madi mu rugo uwo musore twazanye asigara afunga imodoka giye ndihuta njya mu cyumba ngeze musanga byarangiye nakoze rero ubwo kanya nahisemo amagara Samiyo ku bitaro hariya kugira ngo baze bakore ibyabo nabo hanyuma bahageze batubwira ati twebwe iyo twasanze umuntu yapfuye nta kintu dukora twe dutwara abantu barembye ariko iyo amaze gushiramo umwuka twe nta kintu tubikoraho ubwo bakase baragenda none twebwe dufata imodoka twari dufite tumujyana ku bitaro kugira ngo hakorwe izindi procedure zerekeranye na certificat de décès noneho no kuba yajya muri morgue n'ibindi byazakorwa nyuma guro twahise tugenda tujya ku bitaro kuri CHK twageze mu masaha 7 z'ijoro none haza kuza ikiganiro twagiranye twari bakeya yari gyewe mu ruhande rwa Rayon Sport nk'umuganga ku ruhande rw'umuryango nta bantu benshi bari bahari hari abasore batatu gusa none tuza kugirana ikiganiro twibaza ngo ese umuntu tumushyire muri morgue kubera rero imyizere bavuga ati twebwe ntabwo tujya tujyana umuntu muri morgue bati turamusubiza mu rugo ujya nkumva bidakwiriye tubijyamo hanyuma tuza kwemeranya ko bamujyana tumujyana hari hepfo mu Rwampara hari centre de santé hari noneho hakaba hari mu rugo y'abayisilamu niho twagiye tumugezayo ahubwo byari bimaze kugera mu masaha 9 nuko ndabwira nti noneho ibisigaye gahunda z'ejo reka dutegereze abayobozi ba Rayon Sport kuko icyo gihe ntabwo telefone zacagamo ariko na famiye babanze nabo biyegeranye noneho turebe icyo kiza gukorwa ku manywa gihe nta kibazo nzi urabona Amadi n'umukinnyi tubanye igihe kinini cyane imyaka irenga 20 natangiye kumuvura muri za 1996 ari umukinnyi yaje akiri muto muri Rayon Sport turabana iyo myaka yose aza kujya hanze aza kugira igihe hajya Burayi aza no kugaruka muri Reyo muri za 2001 dutangira guhurira muri ekipe nasiyonali ndi umuganga wabo wari umukinnyi nta kibazo nabonaga uretse wenda nko kuvuga ngo akize kade shirire kamwe gasanzwe z'abakinnyi tukazivura nyuma y'igihe gito bikaba birakize ariko ntandwa rikomeye igenzi yigeze arwara kugeza ejo bundi agarutse ejo bundi mu kwa munani none akagaruka ari umutozo n'ubu turongera turakorana nge nta yindi ndwara nzi nigeze mubona yabikomeye yarwaraga Amadi yari umugabo mwiza cyane yari umuntu ufata ibyemezo kandi igitekerezo afite arakivuga ni umuntu ugira igitsure ku kazi kandi akagira discipline akagira rigueur no muri national buriya kuba baragiye bamugira kapitene buriya abatoza hari icyo babaga bashingiraho agafite ijambo ikintu cya autorite akamenya ko yobora abakinnyi akamenya ko akoresha imyitozo kandi byangombwa none no kuganira nabo no kublaga akabikora ariko ari umuntu ukunda akazi agakunda kubahiriza amasaha wabonaga ikintu cya professionalisme muri we ku buryo na details zose utambaye uniforme nk'abandi wasangaga abitindaho ugasanga afashe umukinnyi ati genda ukore pompage 10 kubera ko atambaye uniforme nk'iyabandi icyo cyonyine ibyo rero abakinnyi babimukundiraga kuko abakinnyi dufite benshi ni batoya bavugaga bati iyi discipline ari mu kuduha hari aho izatugeze ibyo rero kandi na mbere y'ibyo ngibyo akiri no mu kibuga ari umukinnyi mwiza yaje akina ku ruhande yaje muri Rayon Sport akina kuri gatatu hariya ibumoso inyuma ariko ushobora no kumushyira iburyo agakina
nyuma yahaza no gutangira gukina muri axe ahakinye hose akakina neza no kuvuga ngo mu kibuga ari umuntu mwiza ariko nahanze ikibuga nk'umuyobozi na organisation na discipline ugasanga yari umuntu twakundaga cyane